ibyo bari kukuvuga n'ukuri koko warahombye ibyo bari kukuvuga n'ukuri koko credit yabaye credit ibyo bari kukuvuga n'ukuri koko umugabo yaragutaye ibyo bari kukuvuga n'ukuri umaze igihe warabuza akazi ibyo bari kukuvuga n'ukuri n'ukuri ndwara yagushize hasi ibyo bari kukuvuga n'ukuri ariko niba ceceke ngo bajye ahantu babitegeye hari abantu bahagaze ahantu bakwitegeye ngo barebe ukorwa n'isoni wababwiye imbaraga z'Imana ntibemera wababwiye Imana yawe ntibemera barakwitegeye ngo abana babahanuzi bajye ahantu babitegeye ngo baze kureba Elisa akorwa n'isoni nawe hari abantu bakwitegeye bamenye ibyaha bamenye iby'urugo rwabo bamenye iby'abana babo bamenye iby'umugabo bamenye iby'akazi bamenye iby'uburwayi bwabo bahagaze ahantu ngo barebe ukorwa n'isoni bahagaze ahantu ngo barebe isoni zigukora bahagaze ahantu ngo babone ibibazo bizakubanya ibibazo ariko nkubwiza ukuri ntabyo bazabona Imana wavuganye nayo ni Imana y'inyembaraga ni Imana y'ubutware ngeri saba kurikirwa n'abana 50 bajya ahantu babiteje na wabantu 50 ushobora kuba wafite n'igihugu ushaka kufita na 200 riteguye kureba ibizaho wa mukobwe barahari biteguye kureba ibizaho haleluya barahari biteguye kureba iby'ubuzima bwa barahari biteguye kureba iby'abana ba barahari biteguye kureba iby'urugo rwa barahari zanyira kagenza zirahari zarabimenye zisigara zihagaza hano ngo zireri herezo ryabyo ibyo bigusakuriza Imana irantumye ngije kubicecekesha ndabona imbaraga z'Uwiteka ndabona imbaraga z'umusara ndabona Kristo Mesia ndabona umugabo nakurikiye ndabona umugabo nakore aza gucecekesha ibyo bintu biri kugusakuriza urararukanuye kubera urusaku rw'abadayimoni urararukanuye kubera amajwi y'abazimu akubwira ngo ntaho uzagera ntabwo uzakira ntaho uzigeza iyo ndwara ije gucira mu izina rya Yesu ntabwo uruwo gupfa uruwo kubaho wa mubyeyi uruwo kubaho wa mugabo ibyo nibiceceke ngo baramanuka bagera iyeriko naho bahasanga abandi reka nkubwire ngo abantu batangira kugusakuriza rumwe abantu bakamenya iby'urugo rwawe n'iby'akazi kabitangira rumwe bugacya bakaba babiri bugacya bakaba batatu bugacya bakaba icumi ugacya ugasanga igihugu cyose cyamenya amakuru yawe reka mbabwire ngo hari imbaraga zize gucecekesha imaze iminsi bisa kuza mu rugo rwawe Imana yambwiye ngo ukurambi urwo rusakurwa mu rugo rwawe uwo mugabo utaha gusindira uwo mugabo utaha gutuka uwo mugabo utaha kubwirana uwo mugabo mutakivugana uwo mugabo winjira mu rugo agahinduka intare reka dusome ijambo ry'Imana riri mu bami ba kabiri ibice byaho bibiri kuri uyu murongo wa gatatu bagezeyo abana b'abahanuzi bibeteri baza basanganira Elisa baramubwira bati aho uziko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja arabasubiza ati ye ndabizi ariko ni muceceke umurongo wa kane Eliya arongera aramubwira ati abwira Elisa ati sigara ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye Yeriko nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwanjye sinsigara nuko barajyana Yeriko bagezeyo abana b'abahanuzi b'Yeriko basanga Elisa baramubwira bati aho uyu uziko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja arabasubiza ati ye ndabizi ariko ni muceceke Imana ibahe umugisha abadukurikiye ni intumwa y'Imana prophète Mugisha Gérard ndashimira Imana ibanye natwe ikomeje kuturinda ndashimira Ihumure TV ndetse n'umuyobozi wayo Emmy Imana imuhe umugisha cyane kandi ikomeze kumwagura ndetse no kumuteza intambwe Imana rero ibahe umugisha namwe mwese mukunda Ihumure TV Imana ibahe umugisha aho muri mu mpande zitandukanye uyu munsi hari ubutumwa Imana yashyize ku mutima ni ubutumwa Imana impaye kubera ko Imana izibihe urimo n'ubutumwa bw'ihumure nkuko channel yacu yitwa Ihumure TV
ndatekereza nta muntu udakenera ihumure humure umuntu umuntu wese ararikeneye kuko isi ahigeze ibyo ducamo bya buri munsi dukenera kumva ibihumuriza rero hari igihe umuntu ahumurizwa n'umuntu hari igihe umuntu ahumurizwa n'umuntu umuntu akakubwira ati ihangane kubera ibibazo wagize kubera ingorane wagize kubera ibintu wahuye nabyo mu buzima cyangwa se ibyo wahuye nabyo nyine harimo ibitagenda neza rero ibyo bibaho abantu bakaduhumuriza bakatubwira ati mwihangane bakatubwira ngo mukomere ariko hari igihumure ry'abantu ritagira icyo rikumarira hari igihumure ry'abantu ritagira icyo rikumarira mbonero yo gushimira emi cyane wagize ihishurirwa agashinga cano y'ubuhanuzi yitwa ihumure hari igihumure ry'abantu ritagira icyo rikumarira ababyeyi bakaguhumuriza ntibikunde inshuti zikaguhumuriza ntibikunde aho rero abakeneye irindi humure abakeneye irindi humure ritava ku bantu dore kari ryo ritumye mbamagaze hano uyu munsi humure ritava ku bantu oh haleluya mwanditsi w'abakorosayi ndumva yaranditse aravuga ngo hari imana iduhumuriza mu gihe cy'akaga mu gihe cy'imibabaro yacu rero imana iguhumurize wowe warucitse intege imana iguhumurize wowe uri mu ntambara uri mu bibazo byinshi bitandukanye imana iduhumuriza ite iduhumuriza ikoresheje ijambo ryayo imana iduhumuriza ikoresheje abakozi bayo imana ishimwe cyane rero uyu munsi hari humure imana yampaye ngo nze nkubwire iki imana iri kuvuga ku buzima bwawe imana niyo nyiri humure ryose niyiza igafata umutima warutakaje ibyiringiro igafata umutima warutakaje imbaraga imana ikawuhumuriza kandi uwo mutima ukongera ugakomera reka nkubwire ngo komera kandi wongere uhumurizwe mu izina rya Yesu rero mfite ijambo rivuga ngo ubutumwa nazanye ni ubutumwa buvuga ngo ibimaze igihe rigusakuriza nibiceceke magaze mu mavuta yo gucecekesha ibintu bimaze iminsi bisakuza ku buzima bwawe magaze mu mavuta yo gucecekesha ibintu bimaze iminsi bisakuza mu rugo rwawe magaze mu mavuta yo gucecekesha ibintu bimaze igihe risakuza ntabwo nzi biri gusakuza ariko hamwe n'umwuka wera turaza gusoza tubibonye mu izina rya Yesu Bibiliya itubwiye itya itubwiye umugabo witwa Elisa n'umugabo witwa Eliya barabanaga babana mu rugo umwe ari umuhanuzi undi yari umukozi we yari umuhanuzi w'Imana Elisa Eliya mwese muramuzi igihe kimwe ahaze agasuzuguruka Ahabu n'umugore we Yezebeli amaze kubona uburyo abantu bamaze kwijandika mu bibazo bikomeye bamaze guta imana ya Israheli Eliya yari umugabo ugira ifuhe ry'Imana ugira ishaka ry'Imana Imana ihagurutse ihagurutse abakozi b'Imana mu gihugu cy'u Rwanda bagira ishaka bafite ishaka Imana ihagurutse abahanuzi bafite ishaka bafite ifuhe bafuhira umurimo w'Imana Imana ihagurutse abahanuzi bameze nk'aba Eliya mu izina rya Yesu uyu mugabo yari umugabo udakunda kubona imana ye ivogerwa yari umugabo udakunda kubona imana ye imenyerwa n'umugabo wari warizeye imana abakonveke mu mana cyane imana yacu ihabwa icyubahiro uyu mugabo niwe wagiye ibwami ahagarara kwirembi ibwami aravuga ngo jyewe Eliya wita ishubi ndategetse ntabwo imana yari ibimutumye we yagize ishaka agira ifuhe ry'umurimo w'imana kuko muri Israheli hari hamaze kwinjiramo ibigirwamana byazanwe na Yezebeli umugore wa Ahabu uyu mugabo agira ifuhe rikomeye arahaguruka ajya kwirembi ibwami aravuga ati ntago byakomeza ko imana yanjye ikomeza gusuzugurwa ndebera ndi umuhanuzi ndi umukozi w'imana ngarahaguruka aragenda aravuga ngo Eliya wita ishuri ndategetse nta mvura nta n'ikime
muri imyaka itatu nta nikime kizamanuka uretse yewe ariya wita ishubi nongeye kubihanu ngo guhera uwo munsi imana yubahiriza ibyo avuze ndashaka kuvuga iki hari abantu bataza agaciro kakanwa kumukozi w'imana agaciro kakanwa kumuhanuzi reka mbabwire imana ikora ibyo tuvuze igakora nibyo ivuze kuko dukorana nayo ntagonzi iki kintu mucyumvise imana ikora ibyo ivuze igakora nibyo tuvuze kuko dukorana nayo mu izina rya Yesu bishatse kuvuga iki umukozi w'imana ashobora kuvuga ikintu imana itakimutumye imana ikagikora kubera ko turakanwa k'imana imana ihabwa icyubahiro uyu mugabo rero ngamaze kuvuga ibyo imvura irabura amapfaratera sinshaka kubitindamo ariko igihe cyarageze yegereje kugira ngo Imana imutware ntabwo yanyuze mu rupfu bavuga ko Eliya yagiye mu iju adapfuye igihe cyo kwimurwa kwe rero igihe cyo kwimurwa kwe cyegereje muri ico gihe yari afite umugaragu witwaga Elisa uyu Elisa yaramufashaga mu misi ya buri munsi kandi uyu Elisa yahoraga yitoza agahora reba shebuja uburyo abayeho aza kuryoherwa cyane aza kwifuza cyane impano yari iri muri shebuja imana yacu ihimbazwe cyane imana yacu ihimbazwe cyane yamwigiyeho mu mwuka yari papa we mu mwuka yari umubyeyi we mu mwuka dufite ikibazo muri iki gihe dufite abakozi b'imana badafite uwo bigiraho turabahanuzi dufite abahanuzi badafite uwo bigiraho dufite abantu badafite dufite abakristo batagira uwo bigiraho ariko Elisa yari yarigiye kuri Eliya areba uburyo akorera imana areba uburyo akorera imana nawe yumva ishaka ryo gukorera imana nawe yumva urukundo rwo gukorera imana bibiliya iravuga ngo umunsi Eliya yendaga kuzamurwa abaza umugaragu ntararengaha ndabwira umuntu udukurikiye umuntu wese udukurikiye ugomba kugira umubyeyi wawe mu mwuka kandi abantu bose ntago bagomba kuba ababyeyi bawe ntabwo abakozi b'Imana bose bakomba kuba ababyeyi bawe mu mwuka ugomba kureba umubyeyi wawe mu mwuka ninde wigiraho ninde ujye ubwira ibya amakosa abakristo bakora amakosa abizera bakora nuko ubwira buri muntu wese ibibazo bya ugasanga abantu barihinduye ikiganiro shaka umubyeyi mu mwuka nimba utamufite hari uherutse kumbaza n'umukozi w'Imana umukomeye muri iki gihugu cyacu arambaza ngo profete Gerard nagira ngo umbumbwire umubyeyi wawe mu mwuka ndamubwira ngo umubyeyi wanjye mu mwuka jewe umubyeyi nigiraho ni TB Joshua niwe umubyeyi wanjye nkurikirana sindagerayo ntago ndagera ahakorera ariko nge kuva namumenya niwe nagiye nigiraho nagiye nkurikirana Emmanuel TV ngenda nkurikirana ibiganiro byose ngenda nkere nkurikirana uburyo akorera Imana niwe nigiraho mu mwuka rero ukwiye kuba ufite umubyeyi mu mwuka wigiraho Imana yacu ihabwa icyubahiro uyu mugabo witwa Elisa na Eliya Elisa yigiraga kuri Eliya igihe cyo kugenda gisohoye Eliya byiyumvamo ategura umugaragu ibaza abantu babanaga mu rugo Eliya ntabwo yari inzererezi yari umugabo ufite ahaba igihe cyo kugenda kigeze ahamagara umugaragu we aramubwira ngo mugaragu wanjye ndumva nshaka kugira icyo nkubaza ko nenda kugenda nsari icyo ushaka reka mbwira abantu gusobanukirwa kumenya neza icyo ushaka hari abantu basaba ariko batazi neza icyo bashaka Imana idufashe nsaba icyo ushaka reba nk'ubu Imana ije mu rugo rwawe ikakubwira ngo nsaba icyo ushaka reba nk'ubu Imana imanutse hari abantu bamera nka wa mugabo hari umugabo umwe ngo wigeze yasenze Imana ariko asenga adafite intego hari abantu basenga badafite intego Imana iramubaza ngo yaramaze igihe asenga Imana iramubwira ngo nsaba icyo ushaka ngo Imana ibimubwira iruhande rwe hari umudamu icakoze abadamu munyumve neza ntabwo mbafobeje mu izina rya Yesu ngo umudamu yari ari iruhande rw'Imana ibivuga umudamu ntiyaherukaga kanyama ahita avuga ngo icampa Imana ikaduha inyama
Imana yarangije kuvuga ngo ni Musa bico mushaka. Umugore yamaze kuvuga ngo icampa Imana ikampinyama. Umugabo nawe ahita afatwa n'uburakari. Ahita abwira umugore ngo izo nyama zirakagufata ku munwa. Kandi Imana yari imubwiye kubasaba ibintu bitatu. Ubwo bibiri biba bivuyeho haba hasigaye kimwe. Umugabo arareba ati se ndasaba inzu. Inzu se n'izi nyama zagiye ku munwa w'umugore wanjye. Ndasaba imodoka se. Tutazayigendanamo n'umugore wanjye na ziriya nyama kubera uburakari zahise zimufata ku munwa. Icya gatatu ahita asaba ati icyampa izi nyama zikava ku munwa w'umugore wanjye. Ibyifuzo bitatu byose birangira nta na kimwe kizima kivuyemo. Rero hari abantu mu by'ukuri bataba bazi n'uburyo bagomba gusaba. Ariko imbere Elisa na Eliya, Elisa yarazi uburyo agomba kwifata imbere ya Eliya. Kandi yarazi neza icyo ashaka. Nicyo ushaka wa mubizeyo. Nicyo ushaka wa mukobwa. Nukajya uvuga ngo ndashaka umugabo. Jyu precise. Uvuge ngo umugabo ushaka ni umugabo uteye utyo. Imana ikunda ko tuyisobanurira. Imana ikunda umuntu uyisobanurira. Nukajya uvuga ngo ndashaka akazi. Jyu uvuga ngo ndashaka akazi gateye gatya. Ndashaka akazi kampemba gutya. Ndashaka akazi kameze gutya. Elisa. Eliya abaza Elisa. Aramubwira ngo nsaba icyo ushaka. Elisa yari umugaragu mwiza. Ndamugushimiye. Haleluya. Yari umugaragu mwiza. Bibiliya iravuga ngo Elisa arabanza aritonda. Nyaboneka jya ubanza utekereze neza. Jya ubanza utekereze neza. Utazasaba ibizagukorera ishyano. Utazasaba ibizakwangiza. Utazasaba ibintu bitazakugirira umumaro. Elisa ngo arabanza aratekereza. Ngo hashize umwanya. Yegera shebuja. Aramubwira ngo nta kindi kintu nkeneye. Ndifuza imigabane ibiri y'umwuka ukurimo. Mbega ikintu gikomeye. Ari abandi bari gusaba amazu, arundi yasaba imodoka, arundi yasaba ibintu biri aho ngaho. Ariko yarazi neza ko muri iyo migabane ibiri y'umwuka harimo ubutunzi bwose. Imana ihimbazwe cyane. Elisa aramubwira ngo usabye. Eliya aramubwira ngo usabye ikintu gikomeye. Usabye ikintu gikomeye cyane. Ariko Bibiliya iravuga ngo aramubwira amuha ikizami. Aramubwira ngo nuza kumbona ngukuweho nzamurwa. Biraza kukubera uko. Mu guhaguruka rero urumva ikiganiro bagiranye. Umuntu aziyajya azi n'ibiri kumubaho. Ngo babanje rero mu guhaguruka bageraho Imana yendaga gutwarira Eliya. Hari mu rugendo. Mu guhaguruka aho bari babanje gutungukira i Beteli. Beteli yari karitsiye nziza. Kandi Beteli hari hatuwe. Kandi Beteli hari umutwe w'abana b'abahanuzi bari baratojwe guhanura. Ngo bagere i Beteli bakubitana n'abana b'abahanuzi. Mu gukubitana nabo ntabwo bamotivize Elisa kubwo cyo yari yasabye. Ntabwo bigeze bamuha motivation, ahubwo baramusenyaga. Ngo bagere i Yeriko rero umutwe w'abana b'abahanuzi batunguka baza basakuza bavuga cyane. Baramubwira ngo Elisa we turakuzi, sha wari waratwiciyeho muri karitsiye, ni wari ukitwegera wibaniraga na Eliya, ariko igihe kirageze twagira ngo tukubwire ko uyu munsi agiye kugukurwaho. Mbibutse iki? Teme iravuga ngo hari imbaraga zije gucecekesha ibimaze iminsi bigusakuriza. Niyo teme y'iri jambo. Reka mbabwire ngo hari imbaraga zije gucecekesha ibimaze iminsi bisakuza mu rugo rwawe. Imana yambwiye ngo ukurambi urwo rusakurwa mu rugo rwawe. Uwo mugabo utaha gusindira, uwo mugabo utaha gutuka, uwo mugabo utaha kubwirana, uwo mugabo mutakivugana, uwo mugabo winjira mu rugo agahinduka intare, ukuhaze urwo rusaku. Imana nayo iraruhaze. Teme iravuga ngo hari imbaraga zije gucecekesha ibimaze iminsi bigusakuriza. Biceceke. Biceceke uyu munsi. He takosi adone kota inimamba. Elisa ngo arahagera abana b'abahanuzi baraza. Reka mbabwire mbasobanurire iki. Ibyo bavugaga byari ukuri. Nawe ibyo abantu bakuvuga ni ukuri. Bavuga ko urugo rwakunaniye ni ukuri. Bavuga ko ushaje ugize imyaka myinshi utarashaka. Ibyo bavuga ni ukuri. Reka nkubwire ngo nubwo bavuga ibyo bavuga ari ukuri, ariko nibaceceke. Reka mvuge ngo ibyo abantu batuvuga birahari, ariko nibaceceke. Hari igihe bashobora kuba bavuga ngo na n'ubu ngo ubukwe bwarapfuye ejo bundi n'ubundi burongera bubakwa. Ntawe iwanyu ushaka. Birashoboka koko mu muryango wanyu ntawe washatse, ariko nibaceceke. Ntabwo bazi icyo Imana iri kukuvugaho.
Ntago bazi kimana yakuvuzeho wa mukobwa. Ntago bazi kimana yakuvuzeho wa mama. Ibyo bavuga n'ukuri koko. Urugo rwawe rwarasenyutse ariko nibaceceke. Ibyo bavuga n'ukuri koko. Wabyariye mu rugo iwanyu nico bari kwicira ubukwe bwa ariko nibaceceke. Kuko hari kimana yakuvuzeho. Nibutse ababana babahanuzi bavugaga ibiri ukuri kuri Elisa. Ariko Elisa arababwira ngo ndabizi ni muceceke. Ibyo bari kukuvuga n'ukuri koko warahombye. Ibyo bari kukuvuga n'ukuri koko credit yabaye credit. Ibyo bari kukuvuga n'ukuri koko umugabo yaragutaye. Ibyo bari kukuvuga n'ukuri umaze igihe warabuze akazi. Ibyo bari kukuvuga n'ukuri n'ukuri ndwara yagushize hasi. Ibyo bari kukuvuga n'ukuri ariko nibaceceke. Oh haleluya. Kuko mukubivuga nta mbaraga zikumotiva zirimo. Mukukuvuga harimo imbaraga zigukamura, harimo imbaraga zikubwira ngo bizacahe. Ariko Elisa yarasobanukiwe uwo mwuka agaciro kawo n'imbaraga zawo, arababwira ngo ndabizi ni muceceke. Abasubira kuguhamagara bakubaza ngo nanubu nta mugabo urabona, ntagubona ko imyaka imaze kuba myinshi, ubabwire ngo ndabizi ariko ni muceceke. Hari icyo Imana twavuganye, reka nkubwire ngo hari icyo twavuganye nayo dusenga, hari icyo twavuganye nayo tuyikorera. Nibaceceke abo bakuvuga, nibaceceke abo bari gutangaza ibya credit yawe, nibaceceke abo bari kuvuga iby'urugo rwawe, nibaceceke abo bavuga iby'akazi kawe, nibaceceke. Kuko hari imbaraga zije kucecekesha ayo majwi. Le posso cotaya zini mandro. Le zemo faide kitamene po faide la. Byari bitangiye ari abana babahanuzi. Nimba ari nabahanuzi babikubwira. Cereka b'Imana itumye kubisengera. Ngo mbonye upfa. Nta nakubwira ati tubisengere biveho. Nibaceceke. Ibyo bigusakuriza Imana irantumye ngije kubicececesha. Ndabona imbaraga z'Uwiteka, ndabona imbaraga z'umusara, ndabona Kristo Mesiya, ndabona umugabo nakurikiye, ndabona umugabo nakoreye aza gucececesha ibyo bintu biri kugusakuriza. Urararukanuye kubera urusaku rw'abadayimoni, urararukanuye kubera amajwi y'abazimu akubwira ngo ntaho uzagera, ntabwo uzakira, ntaho uzigeza. Iyo ndwara ije gucira mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu ntabwo uri uwo gupfa, uri uwo kubaho wa mubyeyi, uri uwo kubaho wa mugabo. Ibyo nibiceceke. Ngo baramanuka bagera i Yeriko. I Yeriko naho bahasanga abandi. Reka nkubwire ngo abantu batangira kugusakuriza ari umwe. Abantu bakamenya iby'urugo rwawe n'iby'akazi kawe bitangira ari umwe. Bugacya bakaba babiri, bugacya bakaba batatu, bugacya bakaba icumi. Bugacya ugasanga igihugu cyose cyamenya amakuru yawe. Ngo bagera i Yeriko naho bahasanga abandi. Ngo bahasanze abandi bana nabo barababwira ngo oh Elisa we. Kakubayeho uyu munsi shobuje uramukurwaho. Elisa we kakubayeho. Ota kisala binito kosa ya binita rivoto kisya minidro. Elisa we shobuje agukuweho. Nawe niko abantu bari kukubwira. Elisa ngarabitegereza nabarababwira ngo ndabizi ariko ni muceceke. Ndabizi ko nkuze ariko ni muceceke. Wa mukobwa babwire ngo ndabizi ko imyaka yanjye ibaye myinshi ariko ni muceceke kuko hari icyo Uwiteka yamvuzeho turi Kadeshi Baruneya. Wa mudamu we bari kuvuga iby'urugo rwawe n'umugabo wawe n'amadevoruse murimo n'inkiko, abantu bari kubisakuza babwire ngo ndabizi ariko ni muceceke kuko hari icyo Imana yamvuzeho. Elisa arababwira ngo ni muceceke. Ore sote kodra hari imbaraga zije gucececesha abamaze igihe bavuga barihaye ijambo ku buzima bwa. Hari imbaraga zije gucececesha ayo majwi y'abadayimoni arara gusakuriza ngo ntaho uzagera, ntacyo uzabacyo. Natwe yaradusakurije ariko Imana ikora iratwevaru, Imana iratuzamura. Elisa arababwira ngo ni muceceke. Ngamaze kubwira iyo kipe noneho bakerekezwa n'ikipe y'abantu 50. Ibiri kugusakuriza ntabwo nzi umubare wabo. Bibiliya yavuze ngo noneho bakwikirwa n'ikipe y'abana 50 b'abahanuzi. Ngo bajye ahantu babitegeye. Hari abantu bahagaze ahantu bakwitegeye ngo barebe ukorwa n'isoni. Wababwiye imbaraga z'Imana ntibemera, wababwiye Imana yawe ntibemera, barakwitegeye. Ngo abana b'abahanuzi bajye ahantu babitegeye ngo baze kureba Elisa akorwa n'isoni.
nawe hari abantu bakwitegeye bamenye ibya bamenye iby'urugo rwa bamenye iz'abana ba bamenye iz'umugabo bamenye iz'akazi bamenye iz'uburwayi bwa bahagaza ahantu ngo barebe ukorwa n'isoni bahagaza ahantu ngo barebe isoni zigukora bahagaza ahantu ngo babone ibibazo bizakubanya ibibazo ariko nkubwiza ukuri ntabyo bazabona Imana wavuganye nayo ni Imana y'inyembaraga ni Imana y'ubutware ngera isaba kurikirwa n'abana 50 bajya ahantu babiteje nawe abantu 50 ushobora kuba wafite n'igihugu ushobora kufite n'amagana 2 riteguye kureba ibizawe wa mukobwe barahari biteguye kureba ibizawe haleluya barahari biteguye kureba iby'ubuzima bwa barahari biteguye kureba iby'abana ba barahari biteguye kureba iby'urugo rwa barahari zanyira kagenza zirahari zarabimenye zisigara ziyagaza hano ngo zirere iherezo ryabyo hala ke tozane mandona oh santes mwami mana yacu araturinze Uturindu mujinya wa satani Uturindira muri yisishaje Uraturinda nitwapfa Nubwo twahuye nibigeragezo Inzitane zibibazo byo mwisi Wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda nitwapfa kirishimwe ishimwe nijyawe ishimwe nijyawe ishimwe nijyawe Yesu haleluya reka nkubwire ngo hari amajwi agiye guceceka ngo bahagarara ku musozi Hari abantu bahagaze ahantu barabimenye barabivuga igihe cyo kubivuga birarangira ubu bahagaze ahantu bategereje kureba ibyawe bahagaze aho ubanyuraho ujya ku kazi ubanyuraho mu gitondo ubanyuraho buri munsi amakuru barayafite ubundi nagira ngo mbabwire ngo habaho igihe cyo kuvuga kw'abantu hakabaho n'igihe cyo guceceka kwabo bategereje kureba ibizaba Reka nkubwire ngo Imana igiye kubatungura. Amakuru mabi bari bagutegerejeho y'igifungo ntayo bazabona. Amakuru mabi bari bagutegerejeho yo guseba ntayo bazabona. Kubera ko Imana iravuze ngo hari ibyije gucececesha. Imana ibicececesha, ibicececeresha ibikorwa. Hari icyo Imana ikoze ku buzima bwawe. Hari icyo Imana ikoze ku rugo rwawe. Hari icyo Imana ikoze ku bana bawe. Hari icyo Imana ikoze wa mubyeyi we. Hari icyo Imana ikoze wa mama we. Hari icyo Imana ikoze nyuma y'amarira menshi. Haleluya. Nyuma y'umubabaro, nyuma yo gutukwa, nyuma yo kujya mu nkiko. Hari icyo Imana ikoze. Ndakibona igikora. Nigira kirema yarangiza ikagishiraho ikagikomeza hari icyo Imana ikoze mbere yuko uyu mwaka urangira oh haleluya ndagushimye mwana reka dusenge akira ijambo ry'Imana uyu munsi byagusakurizaga nibiceceke ni ku Imana ivuze uyu munsi amazwi yagusakurizaga nibiceceke ni ku Imana ivuze ibyo bakuroze birarabijwigi ibyo bikurya munda ibyo bigufata mu mutwe ibyo biguhecanya mu mugongo ibyo ngibyo wumva byigoronzora munda ya nibiceceke hari amavuta yo kubicececesha hari imbaraga zo kubicececesha hari imbaraga zo kubicecece ndavuze ngo nibiceceke le moto kosia baba ande kosia binitra urakoze mwami Yesu warakoze mwana kuko hari imbaraga zimanutse zo kubicececesha kugiye gukurikira icano kugiye gukurikira inyigisho kuri icano ndabona bicececeka ndabona bicece ku rugamba warufite mu kazi kawe imana irarucececesheje ntambara warufite mu rugo rwa imana irazicececesheje ndabona umwana w'umukobwa mu rugo iwabo Yarafite ikigeragezo gikomeye cyo mu ruryango. Imana iragicececesheje. Hari icyo Imana ikoze. Ndabona wendaga kuva mu rugo iwanyu. Imana iragicececesheje. Ibyagusakurizaga. Mwami ndagushimye ko bicecetse. Ko abana bawe bagiye kugushima. Mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha.
you.